mpamvu rero turi hano nka timu ntabwo buri muntu yaje kugita iki ariko turi timu yoherejwe na Pastor Tugirimana Xavier ari we mushumba wa Solution International Church ari muri Amerika ariko kuko we atabashe kuba yaba ari mu Rwanda we yavuze ati mugene nka timu munsurira abo bantu asanzwe bikora si ubwa mbere sibahereyeho kandi zirako atari n'abasorejeho aravuga ati mugende nka timu musurire bano bantu murebe ukuntu bameze mubashyire ibikoresho by'ibanze cyangwa se ubufasha bw'ibanze hanyuma murebe ikindi kibazo gihari kikomeye umuntu yakora yakemura hanyuma ikindi mubasengere ubwo rero twakoze icyo kuvuga ngo tuzane ibikoresho by'ibanze twabashe kubona ese twitwaza na kamvirope kugira ngo babashe kuba bagura ikindi kintu babona tutabashe kubona yego kugira ngo birashobora ko uriya hari ukuntu ushobora guha umuntu ibintu ugasanga hari ikintu we ashaka runaka ariko adafite muri paki wamuzaniye rero iyo umuhaye akamvirope abasha kuvuga ati yenda akanakoreka njye kugashaka cyane ko nk'ubu babana buri munsi madamu we ababizi kurusha undi muntu wo hanze ikindi cyongeyeho rero twamwishyuriye n'inzu amezi atatu ko twabonye ko mu bibazo bafite n'inzu arimo rakodesha ho muri zabikora ndabizi cyane saha nigera nzabona byose bikora ubu rero nuko utari kubabona ariko twicaranye n'abantu bagera ku icumi baje kugusura bakuzaniye amata bakuzanira umuceri bakuzanira isukari bakuzanira ibikoresho byinshi by'isuku byo kurya bitandukanye rwose muri icyaranye agira icyo babwira ndabashimiye Imana ibampera umugisha kandi Imana ikomeze ibahe imbaraga zo gukora umurimo wayo yego rwose ntanga biruta guhabwa kenshi njya gusenga nkabyumva narangiza nkagira agahinda ko njye nacyo gutanga ndi bubone akenshi abantu banjyanye nibo bamaye gutura nanjye nakitekerezaho nkavuga si ubumana ubuzima buzahinduka nanjye ngira abantu nafasha numve ni ibintu nyine nsize ku mutima wanjye nk'uko nanjye mbabaye nanjye numve ko abandi bambabaje muri urwo rwego rero nshimiye abantu bose bakomeje kutwitaho bakomeje guha umwanya inkuru yacu ngo bayirebe bakumva bayigikoze ku mutima kuko hari benshi babitambukaho nyine kabira nk'ibidafite akamaro ariko umuntu wese ufite ubumuntu Imana imuhe umugisha ubushize rwose baratubwira guti bimeze nabi aba yamaye piriyave za buri munsi zitarangira nkajya mbura n'uko mbigenza nkajya mu nzu nkavuga se ubu ndikingirana ko ari umuryango umwe ndasohokera he iyo ngize Imana rero akaba ataje kugira ibyakosora mu myubakire ye nshima Imana akamara nk'isaha imwe namvugisha akagenda ni nyideni ndabashimiye Imana ibahe umugisha pe rwose amezi atatu zaba n'agahenge bamaye ubu nareba iki kiganiro urahita gusura urahita nganiza neza kandi twari abandi niko hari igihe nawe aba yabuze ukundi yabigenza akihangana ariko nakaba atagije nawe ambereye umwana mwiza kuko kuva nava mu bitaro naje mpitira mu nzu ze mumaramo umwaka n'amezi abiri naramwishyura kibonye nibice biracyaza ndabona Pastor atubwiye ati ubupfura bwawe n'umutima mwiza ni no kwitanga cyane kuri nako gasakoshi ka mbere nundi oya niko ka mbere harya ntiyahaguruka akabanza akashyiraho kiriya gitenge duhita ukareba ukuntu waberewe cyangwa umuterero urabanza akakirambura gutyo umuterero urabanza akagiye akagikubita mu isizo yanagera gutya ariko akarekera ntacyo yapfu
ariko Dani ibi byiza utari kureba ariko ntacyo uzabyumva mu makuru uzanabireba rata ejo bundi kandi akagafoto bari kukabona di kabisa rwose Imana imugarukeho n'ukuri mu murimo we mushyigikire yanyitayeho buri kimwe n'ukuri rwose ni by'agaciro kuba yamusemye niyo ya mbere pe utabeshya niyo ya mbere ngiye kujya njya mu muhanda ubwo ati nde madamu Sara nyine yakoze ibintu byose kuko yagiye hasi dusigaranye icyatandatu mu nzu urumva ari icyatandatu mu nzu kubaho uba mu mujyi wa Kigali kandi ukeneye kubaho biba bigoye ubwo rero umuvandimwe niwe wagira gusa yaramwitaye uko ashoboye nawe rero aba ari gushakisha ubundi buzima bwa famiye uko ashobojwe nyine nawe atugeraho ubuzima busanzwe hari ikintu ufite ukora nta na kimwe kuko meze nk'umuntu uri mu bitaro kuko niyakikuraho aryamye ni uguterura mbese gukora ibintu byose abikorera mu buriri yaba ari ukurya kwihagarika n'ibindi byose bikomeye ni mu buriri ubwo rero ntabwo namusiga ngo njye gupagasa bikunde no kubona umuntu ngo aze afate ikibazo cye kigire nk'icye biragoye ubwo rero bisaba ko ari njyewe mbikurikirana kuva ku ntangiriro kugeza uyu munsi biragoye nubwo bishoboka mu myaka itanu mumaranye watubwiye uti twanahuye ababyeyi batabizi bivuze ko nta sezerano mwagiranye yaba iryo mu mategeko cyangwa imbere y'imana imbaraga uzikura heza kumwitaho gutya hari abantu benshi yabona bimeze gutya agahita yigendera abantu benshi nyine niko babitekereza ariko iyo ugiye kubana n'umuntu utamukurikiyeho ko nyine afite amafaranga ugamije kujya kujya amafaranga nyine ubundi wikirira izindi deal icyo gihe ukisezeranya mu mutima wawe ko mu bibi no mu byiza nyine mugomba gufashanya uragerageza Imana ikakuba ku ruhande rero ni muri urwo rwego nyine nanjye nabonye agiye hasi kandi akaba ari we wakoreraga urugo akaba yarakoraga buri kimwe cyose ngo rero ndavuga ati ntago namusiga nta babyeyi agira twahuye mu byiza none se nagera no mu bibi nabwo ndamusiga ngo nyine nakomeje kwibaza nkibaza inzira nyinshi nkibaza kumusiga nkibaza kugenda nkibaza kugumaho nkabona bidashoboka ariko umutima ukambwira ko kugumaho ngo hari ibyo byaba byiza kuko n'iwacu nyine ngende mfite ababyeyi bose narabaganirizaga bakambwira ati ntabwo ari byiza gusiga umuntu mwabyaranye ngo uragiye kuko naho waba ugiye nta mahoro wasangayo tugure komeza ugerageze Imana izakuba hafi rero niyo mpamvu turi kumwe ubwo buryo ariko byatekerezwa n'undi muntu uwo ari we wese nawe warabitekereje kwa wa musiga ubuzima bwageze aho bushaririye aho muri giceri cya 20 cyo kuvoma amazi aho nabura pampa zo kumwambika aho nabura icyo kumuha kandi agikeneye mbese buri kimwe cyose mwireba mwizenguruka mwibura ubwo rero nanjye narabitekereje ndi umuntu mu maso no gukora kine nareba ko hari ikintu cyahinduka ntashobora kugenda ni ukumuterura ukamutereka ahantu wamukuye oya ntabwo yagenda nubwo yakiyegura kuko nk'ubu yicara muri iyi ntebe gusa izindi ntabwo yazishobora ushobora kumwegura yahitaga ntabwo yamara igihe kinini yahitagwa kino gihanda cyose cyarapfuye reka nizere ko mumeze neza muri amahoro nta kibazo mufite abatameze neza mwihangane namwe abameze neza mugerageze mugere ku bameze nabi kugira ngo mbafashe kumva biyumvamo ubuzima biyumvamo kubaho biyumvamo n'icyizere cy'ejo hazaza
cyane ko bajya bavuga ngo ubuzima ni igatebe gatoki n'umunsi umeze neza ejo ukamera nabi ejo umeze neza ejo ukamera nabi nta kure habaho wagera utagera habi nta na kure waburi wabura habi utagera heza ibintu byose bishoboka mu buzima uravuka ugapfa umubwiriza arabivuga ngo uwavutse azapfa umubwiriza avuga ko uwapfuye nawazazoka bwo uko tubyemera nk'abakristo Kristo kuri neza cyo murabona kuri turiye gusura umuntu n'umugore n'umugabo babana ariko ngira ngo nkuko mwagiye mubibona bindi bitangazamakuru umugabo yagize ikibazo umugabo yarasanzwe ari muzima agenda akora amategeko cyangwa se yigisha amategeko y'umuhanda gusabiza kugenda nabi umubiri uba paralyze nago twebwe twatangira ni inkuru atubwira uko byatangiye ariko numva twamuganiriza gato mbere ho gato yuko twaganira nawe aha ngaha akora amashusho bino ubona turi kumwe n'aba bantu byatumwe n'umupase icyase umushumba witwa Tugira Imana François Xavier ukuriye itorero ryitwa Social International Church aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri state ya Arizona reka tubashimire mwese mudahwema kugira icyo mukora ku nkuru tuba twakoze muri abantu b'ingenzi muri abantu b'agaciro ndabashimiye cyane aho mukura nyagasani ajye ahasubiza by'umwihariko wowe umeze neza nkunda kubisubiramo kugira ngo iminsi yawe izibukwe birashoboka ko wavahuri ukagira ahandi ujya kugira ngo iminsi yawe izibukwe nuko wajya wegera abatameze neza turi kumwe n'uno mu gaboreka tuganire papa muraho neza muraho muraho uraho neza uraho neza umeze ute ndashima imana urashima imana amahoro yakibaza hariya rusanzwe uri muzima umeze neza nta kibazo cyo kurwara byatangiye bite rero kwara nyina ni byagiye biza buhoro buhoro biturutse kuki ufatwa ari hehe nafashwe ndi mu kazi uri mu kazi ufatwa wiyumvise ute ufatwa wiyumvise ute nagiye numva nshitse nagiye numva nk'umuntu ufashwe n'imbasa ni ku ruhande rumwe rurafa nkajya ngo n'igicuri nuko wafashwe mu buzima busanzwe narumvise ngo wari umushoferi nibyo reka dusabe twinginge n'imana kugira ngo uzakire wongere wiyumve nk'ubuzima maze gufatwa wabyakiriye ute nabyakiriye neza kuko nari mbizi ko bigomba kumbaho wari ubizi ko bigomba kukubaho wajya gusenga none imana ikaguha amakuru ariko nawe ni umunyamasengesho niba udasenga jya umenya akavugana n'imana nari mbizi ko bigomba kubaho wari ubizi hanyuma wagerageje kwivuza biranga burundu burundu twagiye mu bitaro nyine tugera aho turataha mwagiye mu bitaro mugera aho murataha niba no mu byaro wananjyanye ntago mbeza ariko ndibuka ndi mu bitaro wibuka uri mu bitaro ikindi gihe cyose cyakurikiyeho ni ukuvuga ngo wagiye watakaje ntago wumvaga ibyo urimo ntago wari buzahure watakaje nk'ubwenge kiburabwenge ntago ari kumbaza ngo ndi iki nta kintu kizima nibukaga ntabwo kubaza byinshi rebwo reka dusabe nyagasani imana iri mu ijuru irakiza iby'abaganga bananirwa imana irabishobora reka tukwifurize kuzongera guhura nawe uri muzima urugenda nk'uko byabisanzwe watwaraga imodoka mbese ko ari ikibazo cyo kwicara mu modoka cyane aya modoka nanyibeshye modoka se ntabwo nayikoresheje igihe kinini cyane ngo bibe byaturuka ku modoka ihangane yose ni umugambi w'imana ntacyo imana iba yarakubuza ngo ureke ngo kireke gusohora mama muraho neza namwe twageze ibirori biri kurangira twakerere ariko twe twageze hano kare ubwo dusigaye basanga twe twageze hano saa tatu hariya kwa ari amatafari
neza rero turashimira imana twari wawe yabaye arya mumaranye igihe kingana iki umwaka yari mwari barutse dufite umwana umukobwa imyaka itanu nzayizuza mu kwa munani itanu arwaye ameze atya iyo atarareba hanze nyine ngo arebe abone umuntu wahuza amaso cyangwa kandi agira n'ikirenge cye imyaka itanu igiye kugera ubuzima bwakira ute mama imyaka itanu ari kumwe n'umugabo mubyaranye akenshi tugira imiryango cyangwa se n'imiryango n'abantu ubwabo hari ujya gushakana n'umuntu bakakubuza nta n'ikiraba none bintu bimaze kuba wowe ubwawe wabyakira ute abantu bo mu mafamiye n'abandi bo ku mpande babyakira bate kubera ko njyewe nawe twari twarahuye iyo miryango nyine itabizi buri munyonzi yanyonze bye nagombaga kubimenyera nyine ko twari twarahuye nyine iyo famiye itabirimo ntabwo nakoze nawe ataraje iwacu kirehe iki iwacu ni kirehe iwabo ni ku kibuye ubwo rero twese nta n'umwe wari waragiye iwabo wundi nubwo twari twarasezeranye se nibura ubu ngubu bazi ko yahuye n'ikibazo ababyeyi n'abavandimwe barabizi mubana neza mwa kino kibazo cyangwa mwagiye mutererana nyine imbaraga z'abantu zigerahozeho zirangira ubundi ariko imana ntabwo yakureka kandi uri ikiremwa cyayo famiye nyine yari yakoze ibintu byose kuko yagiye hasi dusigaranye icyatandatu mu nzu urumva ari icyatandatu mu nzu kubaho uba mu mujyi wa kigali kandi ukeneye kubaho biba bigoye ubwo rero umuvandimwe niwe wagira gusa yaramwitaye uko ashoboye nawe rero aba ari gushakisha ubundi buzima bwa famiye uko ashobojwe nyine nawe atugeraho ubuzima busanzwe hari ikintu ufite ukora nta na kimwe kuko n'ubu meze nk'umuntu uri mu bitaro kuko ntiyakikuraho aryamye ni uguterura mbese gukora ibintu byose abikorera mu buriri yaba ari ukurya kwihagarika n'ibindi byose bikomeye ni mu buriri ubwo rero ntabwo namusiga ngo njye gupagasa bikunde no kubona umuntu ngo aze afate ikibazo cye kigire nk'icye biragoye ubwo rero bisaba ko ari njyewe mbikurikirana kuva ku ntangiriro kugeza uyu munsi biragoye nubwo bishoboka mu myaka itanu mumaranye watubwiye uti twanahuye ababyeyi batabizi bivuze ko nta sezerano mwagiranye yaba iryo mu mategeko cyangwa imbere y'imana imbaraga uzikura heza kumwitaho gutya hari abantu benshi yabona bimeze gutya agahita yigendera abantu benshi nyine niko babitekereza ariko iyo ugiye kubana n'umuntu utamukurikiyeho ko nyine afite amafaranga ugamije kujya kurya amafaranga nyine ubundi wikirira izindi deal icyo gihe ukisezeranya mu mutima wawe ko mu bibi no mu byiza nyine mugomba gufashanya uragerageza imana ikakuba ku ruhande rero ni muri urwo rwego nyine nanjye nabonye agiye hasi kandi akaba ari we wakoreraga urugo akaba yarakoraga buri kimwe cyose ngo rero ndavuga ati ntabwo namusiga nta babyeyi agira twahuye mu byiza none se nagera no mu bibi nabwo ndamusiga ngo nyine nakomeje kwibaza nkibaza inzira nyinshi nkibaza kumusiga nkibaza kugenda nkibaza kugumaho nkabona bidashoboka ariko umutima ukambwira ko kugumaho ngo hari ibyo byaba byiza kuko n'iwacu nyine ngende mfite ababyeyi bose narabaganirizaga bakambwira ati ntabwo ari byiza gusiga umuntu mwabyaranye ngo uragiye kuko naho waba ugiye nta mahoro wasangayo tugure komeza ugerageze imana izakuba hafi ubwo rero niyo mpamvu turi kumwe
ubwo buryo ariko ibyatekerezwa n'undi muntu wari we wese nawe warabitekereje kwa wa musiga ubuzima bwageze aho gushaririye aho muri gice cya 20 cyo kuvoma amazi aho nabura pampa zo kumwambika aho nabura icyo kumuha kandi agikeneye mbese buri kimwe cyose mwireba nkwizenguruka mwibura ngo rero nanjye narabitekereje ndi umuntu ariko imbaraga zo kugenda zikanga zikanga nyine bwo nkamubwiye ati nubona bikugeze ku munwa amenye ko nabibonye nubona nabyo ubwo wihangane kuko byatangiye nyine tukigera hano nabwenge yarafite we yarariraga yarariraga bitewe n'ibyo ashaka ubwo rero ugasanga bibaye bibi cyane nkavuga ati buriya nibyo akeneye ariko nanone nkavuga ati se niba bikeneye nkaba nabyo mfite ndajya kwiba ndajya se mu zindi ngeso mbi kugira ngo mbibone ubwo nyine ariko nkasenga Imana nkabona burakeye birongeye burakeye Imana ni inkuye y'amaboko ngategereza ko nyine nanjye nipfira ariko nibyemere tegereje ko nawe wapfa hari gere guhubona ubuzima bugeze aho nta gusohokera buhahari bavuga ati reka ngome hamwe ntegereze urwaje hahandi umwana yansabaga amata kandi inusi yaguraga 125 wari ahepo ku cyuma ariko sinyabone ahubwo nkamukubita bituma rero mutanga muhereza umuvandimwe abamumfatiye kwa ko ntago nari nshoboye kumurera ngo n'uyu mbihuze n'amarira ye bose mba managinge nkabona ntari masikini ibyo bansaba wenda nagerageza ariko nyine aho gusohokera ngo njye kubishakira nkabona ntari kubona inzira ubwo rero urumva ko nicaraga ahantu hamwe nyine ngategereza umugambi w'Imana nanjye nk'umuntu urwaye kandi ndi muzima nkifata nkajya nka Nyabugogo kuzererayo nkongera nkabona meze nk'ikigoryi kuko sinari nzi ko n'agasokozo bagashyira mu mutwe nanjye nameze nk'umusazi wirukanka mu nzira ngo rero abambonye bose bakaba basiriya muntu uko yavangiwe yakigendeye akamushyira muri bene wabo se bene wabo ko ntanazi aho batuye nzajya kubaririza ngo kwa mwene wabo bakanaka naza hatuye numva ni ikibazo bambwiraga kumusiga nyine bambwira ati ubuzima bwawe buracyari hari ushobora gutangira ubundi buzima ukamera neza ukajya gupfa agasukari mu buzima bwawe n'umwana wawe ariko nasubiza inyuma ko na 500 yakoreraga yazanaga nyine akameza tujya guha dusangire niyo yabonaga ibiceri 500 kuko na modoka ye yari afite nyine kwari kugenda karoba cyangwa akicara mu ishuri akigisha ubwo rero iyo atabonaga abanyeshuri yigisha urumva byabaga ari ugutega indege nk'abandi bose ubwo rero urumva yakoraga uko ashoboye kose kugira ngo nitwicwe n'inzara ubwo rero ibyo byose ntabwo waba wararebye ibyo umuntu yagukoreye ngo nibura ubirutishe ibibi bibaye nibura hari icyo bababwiye cyakorwa kugira ngo avurwe asubirane ubuzima nk'ubwo yari afite cyangwa no kubana na by'iteka hari icyo bababwiye cyakorwa kugira ngo avurwe icyo batubwiye ubu ngubu bambwiye ko mbaye mbonye ubushobozi nyine najya mujyana muri kine buri munsi nyine akajya abona kine ya muganga nkajya mu baspecialiste b'amaso kuko icyari kimbabaje ntabwo ubwenge bwari buri ku gihe ubwonko bwe nyine bwari bwaragiye ameze nk'ikigoryi gorye ariko uyu munsi ubasha kumubaza akakubwira kumva nyine muri kuganira nk'umuntu muzima rero byumvikane ko ibisigaye ari ukuba yakorerwa nyine siporo nyine kine akaba ingingo zagororoka nyine akabasha kugira kugenda no mu maso akareba byarebye rero ntekereza ko nyine byaba byoroshye kuba ahandi yagenda akivugira ati ndi kuba baranga urumva kuvuza umuntu mukuru
atari kugenda avuga ati mo ndababara ha wowe ukamureba ukagenda ubwira muganga ati mara babara hana ha ameze gutya biba bigoye eh ubwo rero urumva igisabwa nyine no kujya kumuvuza mu maso no gukora kine bareba ko hari ikintu cyahinduka ntashobora kugenda no kumuteruka mu tereka hano wa mukuye oya nago yagenda nubwo yakiyegura kuko nk'ubu yicara muri iyi ntebe gusa zindi nago azishobora umwegura yahitaga nago yamara igihe kinini yahitaga yahitaga kino gihande cyose cyarapfuye ari na paralize igihande kimwe igihande cyose cyapfuye ubu kumubwira ngo atere kano kaboko kano kaguru ntabwo byakunda ariko nyine ntekereza ko buriya wabonye siporo za buri munsi byamfasha nanjye kuko mba nibaza iherezo nyine ry'ubuzima sindibone ariko ntekereza ko nyuma y'ubuzima nyine hari ubundi reka tubifurize kwihangana tubasabe kwihangana none dusaba dukurikiye ugize icyo arushije mugenzi we nk'uko natangiye mbivuga kumufasha ni ukuri ntacyo bitwaye kandi buriya gufasha umuntu hari ibintu byinshi tujya dutakaza ukabitakaza no mu buryo uzi ko hari igihe uba uri mu nzira ugenda ukava mu rugo ukagaruka mu rugo watakaje nk'ibihumbi 15 wari uburyo bitakajemo wari ikintu wakoze ukakibura ariko uvuye mu rugo ukavuga ngo ntago ndi buspending amafaranga ndayafatanya afashisha umuntu hari umuntu wavuze ijambo ryiza bari ku mapiriyave noneho nyir'inzara ari kunsohora atagishaka n'amafaranga noneho uwo muntu ukiyabwiye nyir'inzara aramubwira ati imana izatubaza yaduhaye italanto imana izatubaza rya talanto icyo twarikoresheje ngo ni iriye ati nk'ubu ngubu uyu muntu tumubonye ku kiganiro situmuzi kureba twifuzaga ko iryo talanto imana yaduhaye twarikoresha ahangaha ubwo tukazabona icyo kwisobanura ubwo rero bamubwiye uko ahita avuga ati basi ndabongezaho bitanu ariko nemere nakundi ishyuraga angahe dushyiraga 25 duhita tujya kuri 30 n'ubundi na 25 kubibona ni ikose byabaga bigoye dusaba dukurikiye rero uwagira icyafasha bano bavandimwe telefone yabo ndayandika ahangaha ariko nabo bagiye kongera bayitwibutse ubundi dusabe n'umubyeyi yihangane n'umugabo kandi nawe yihangane turabizi ko inyuma y'ibinanirana byose nyuma y'abaganga ibyo bananiwe hari imana itanga igisubizo abantu nyambona abantu benshi bakira hari indwara tujya tubona ngo sida ukumva ko sida utazayica ariko twagiye tubona abantu benshi bagiye bakira sida kubwo kwizera no gusenga imana reka twizere imana natwe ari uko uno mugabo tuzagera kubona na yakize imana irabishoboye umuhande rwacu umubisha wacu yavahe biyani magambo aradukomeza buri munsi abandi bagabo bajya babyuririraho bakaba bashaka kuprofitira mwakano nk'ubu burwayi bw'umugabo wawe profitira mukavuyeho ntago babura baba benshi ariko iyo ubona nyine ibyo akubwira ukumva nanjye ngirimo uvuga ati wape reka duhe nimero zanyu abantu ni 0780956024 0780956024 murakoze bari badukurikiye ngira ngo murakubona ku mashusho yacu ko nyine tuganiriye ho bukeya twari twanamusuye wari wadutumye reka dushimire Tugirimana Francois Xavier ni umushumba wa International Solution Church wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Leta ya Arizona mu state ya Arizona reka tumushimire dushimire n'undi wese wagira icyo akora cyangwa se uzagira icyo akora ku bw'iki kiganiro abonye turabimukira bo ubuzima bwacu rero gufasha umuntu ubabaye urumwe mukira w'uko ejo nawe nugera aho ababaye uzafasha uzafashwa n'abandi batakuziye batari bafite banagufite muri gahunda ariko bakaba babikora rero ukishyurwa ibyo wakoreye abandi
kandi ntuzaje urindira gufasha umuntu kuko muzi cyangwa se ukora aho muziranye uje gufasha umuntu kuko akeneye ubufasha cyangwa se kuko akeneye ubutabazi mama murakoze cyane yego murakoze namwe imana ibaho umugisha eh nabandi bose badukurikiye ufite umutima w'umuntu nakaje abura kudatanga kuko uyu muntu wese azabazwa ibyo yabibye niko nekereza nibaza abahindisi nyine ya paradizo umuntu azabazwa ibyo yabibye kandi azabazwa icyo yakoze turi mu isi rero inseko n'ingurane niko njya mbona kuko uyu munsi ubukize ejo bikanga ko rero ni nko kugurizanya imyaka amaze ku isi navutse n'abantu bakize pe babakungu bakize ubwo barenze nyuma y'abakungu ariko izi sano no munota yabanga ho ryahoze ntago ntago hawe ibisigisigi ariko mureba nawe ukagira impuhwe kuri pe urafite cyafite wabona afite cyafite kwikomezaho ntago simbize nyine buri muntu agira uko atekereza mu mitekerereze ye ariko wa wundi mu bukene bwe nka wa mukene agiye gutura gaturu two yari afite Imana ikamugarukaho kuko yarananiwe no kutubika ngo ategerezeho gutunda Imana imwongerere ariko yaradutanze ubwo rero mbona gutanga biruta guhabwa natwe tuba tumeze uko nguko tuba twifuza ko twagira abo duha kuko gutanga nibwo biba bimeze neza kurusha uko wahabwa ubwo rero Imana ibahe umugisha kandi bagure mu byo bakora byose bagaruke buri gihe cyose duhama dukeneye umugisha w'Imana aho kugira ngo twakire umuvumo tuba dushaka umugisha sawa reka nshimire na cameraman turi kumwe nawe reka nshimire namwe mwese mwamukurikiye kino kiganiro Imana ibahe umugisha kandi ibahe ibyo gutanga murakoze cyane ariko nyine byanze bikunze imanzi neza ko Imana iri mu ruhande rwacu bihari ngo bikemure rero mfite ibyiringiro Deni karame nawe nuramuka ugiye kwa muganga bakakuvura ukabona amaso arakize urongeye urakanuye uri kubona ibintu byose uzasubira mu mategeko y'umuhanda cyangwa hari ukundi uza hari undi mushinga ujya mu gutekereza mu mutwe zaterwa n'ingabire Imana zamu kuko nanjye sinabasha kugira icyo nakihitiramo karingabire mu ntaba afite se ariko buriya iyo ari ngombwa ko nyagusubiramo nyine nzayasubiramo ariko niba atari ngombwa ingabire ikaba yahindutse nzakora ibyo Imana izabishaka yego ni byiza rwose deni wumva ari izihe mpinduka zigenda zibaho mu buzima bwawe bisigaye ntacyo nashinze Imana pe kuko ibyo imaze gukora nibyo byari bikomeye ibisigaye biroroshye aho muri zabikora ndabizi cyane saha nigera nzabona byose bikora ubu rero nuko utari kubabona ariko twicaranye n'abantu bagera ku icumi baje kugusura bakuzaniye amata bakuzanira umuceri bakuzanira isukari bakuzanira ibikoresho byinshi by'isuku ibyo kurya bitandukanye rwose muri icyaranye agira icyo babwira ndabashimiye Imana ibahamera umugisha kandi Imana ikomeze ibahe imbaraga zo gukora umurimo wayo yego rwose hari igihe bazagaruka hano warahumutse ukababona bakakwibwira bati cya gihe burya nari mpari ushobora no kugenda mugahoberana ikizakurikiraho ni ugushyiramo umuziki tukabyina igisirimbo dushimira Imana cyane rwose ni ukuri
Hanyuma ije ni abona ibyo kurya rwose komeze umwiteho icyakora cyitwa isuku cyo nashyizeho vi uba wamwitayeho pe ndagerageza naho twabura ibyo kurya ariko nyagaragara umwanda bihagaragaye umwanda tuba turi kubangamira n'abo duturanye yego ugasanga nyine baratwinubye ariko ndavuga ati naho twajya rimwe ariko tugasa neza yego cyane nibyo disi nibyo rwose hamwe n'ibi ngibi rero ndizera ko hari inyongera igiye kujyaho ni by'agaciro nanjye ku ruhande rwanjye ndabashimiye abashyiye iminsi nyine umuntu ari uguhengekereza abura uko abigenza ariko ni benshi baba babikeneye kuko baba baciye kuri YouTube ni benshi ariko kuba ari twebwe bahisemo ni by'agaciro abantu benshi barambona bakavuga ngo nahaza amafiriti ariko hari igihe umuntu abona nta kundi kuntu ari bubigenze akagwa neza ubwo rero ndabashimiye Imana isubize aho mwakuye kandi n'umuntu wese wifuza kudufasha nawe ni karibu kandi gutanga biruta guhabwa kenshi njya gusenga nkabyumva narangiza nkagira agahinda ko njye nacyo gutanga ndi bubone akenshi abantu banjyanye nibo bamaye gutura nanjye nakitekerezaho nkavuga se ubumana ubuzima buzahinduka nanjye ngira abantu nafasha numve ni ibintu nyine nsize ku mutima wanjye nk'uko nanjye mbabaye nanjye numve ko abandi bambabaje ni muri urwo rwego rero nshimiye abantu bose bakomeje kutwitaho bakomeje guha umwanya inkuru yacu ngo bayirebe bakumva bayigikoze ku mutima kuko hari benshi babitambukaho nyine kabira nk'ibidafite akamaro ariko umuntu wese ufite ubumuntu Imana imuha umugisha aho ariho hose naho waba udafite icyo utanga ariko ukumva ko bigukoze ahantu biba ari iby'agaciro kuko nizera ko igihe kizagera bikarangira birashoboka cyane ko hari abandi bavuga bati bwa mbere ntitwabonye ikiganiro cyangwa se nimero ye ntitwashoboye kuyibona wakongera ukayisubiramo kugira ngo ba n'undi wese wumva afite uwo mutima abe yaza gusura nimero yanjye nkoresha 07 79 56 24 0 wayisubiramo 07 79 56 24 0 ku mazina ya Mushimiyimana Eugene mbere ko dusoza ntitwabura kuganira n'ubundi na bamwe mu baje bahagarariye cyangwa se bashumbye iri tsinda mama Pasteur Muraho Muraho neza yego amakuru neza amakuru ni meza turashima Imana Imana ishimwe iyi nkuru muyibona mwarampamagaye muti turashaka kuzajya gusura uriya muryango hari inkuru nyinshi tuba twashyizeho mutoranya abo muri busure mugendeye ku iki urebye twe nk'abakristo tuyoborwa n'umwuka bivuga ngo hari umwuka hatakabwira ati uyu muntu mwiteho umenye amakuru ye urebe ko ari cyo umufasha haba mu buryo bw'ubugingo ndetse mu buryo bw'ifatika ni kubw'iyo mpamvu rero turi hano nka timu ntabwo buri muntu yaje ku giti cye ariko turi timu yoherejwe na Pasteur Tugirimana Xavier ari we mushumba wa Solution International Church ari muri Amerika ariko kuko we atabashije kuba yaba ari mu Rwanda we yavuze ati mugene nka timu munsurire abo bantu asanzwe bikora si ubwa mbere sibahereyeho kandi zira ko atari n'abasorejeho aravuga ati mugende nka timu musurire bano bantu murebe ukuntu bameze mubashyire ibikoresho by'ibanze cyangwa se ubufasha bw'ibanze hanyuma murebe ikindi kibazo gihari kikomeye umuntu yakora yakemura hanyuma ikindi mubasengere ubwo rero twakoze icyo kuvuga ngo tuzane ibikoresho by'ibanze twabashe kubona
ndetse twitwaza na kamvirope kugira ngo babashe kuba bagura ikindi kintu babona tutabashe kubona yego kugira ngo birashoboka ko uriya hari ukuntu ushaka guha umuntu ibintu ugasanga hari ikintu we ashaka runaka ariko atafite muri paki wamuzaniye rero iyo umuhaye kamvirope abasha kuvuga atenda akanakoreka ngiye kugashaka cyane ko nk'ubu babana buri munsi madamu we ababizi kurusha undi muntu wo hanze ikindi cyongeyeho rero twamwishyuriye n'inzu amezi atatu ko twabonye ko mu bibazo bafite n'inzu arimo rakodesha ubashize rwose baratubwira gute bimeze nabi yanyereza aba yamaye piriyave za buri munsi zitarangira nkajya mbura nuko mbigenza nkajya mu nzu nkavuga se ubundi ikingirana kari umuryango umwe ndasohokera he iyo ngize imana rero akaba ataje kugira ibyakosora mu myubakire ye nshima imana akamara nk'isaha imwe namvugisha akagenda ni nyideni ndabashimiye imana ibahe umugisha pe rwose amezi atatu ndaba na gahenge mama ubu nareba iki kiganiro urahita gusura ahita nganiza neza kandi twari abandi niko hari igihe nawe aba yabuze ukundi yabigenza akihangana ariko nakaba atagije nawe ambereye umwana mwiza kuko kuva nava mu bitaro naje mpitira mu nzu ze mumaramo umwaka n'amezi abiri naramwishyura nyumuza kumwishyura ngenda mpfundikanya nyine kurya ni rimwe nyine cyangwa tugasiba ariko kugira ngo mbone ko nakwishyura ubwo rero iyo namuboneye kumwe nkasiba ukundi ariko tuba tutari kurebana neza kubera ko rero nagaba muri iki gipangu ubwo nacyo mba ndi guserebura ati naza ndajya kwihisha nkavuga ati kubera ko uyu nguyu atabasha kwijyana nabishobora akagenda akamuterura akamuta hanze nta kibazo ngo imana yacu izindi nzira ariko nyine nawe nabireba nk'umuntu arandeka babona ko namwe ntaho mukura arabibona nyine ariko akavuga ati inzuzu zanjye nizo nkoreshamo business kugira ngo nanjye nunge umuryango wanjye ubwo rero ntabwo nzishingira ibibazo byanyu ku rundi ruhande uzajya umwumva ndamwumva cyane ariko nyine nkabura icyo nabikora ukorora acira abagabanye ubu rero hari ukuntu bigiye kugenda neza imana igiye kubigenza neza ni ukuri pe hari igihe mba mvuga ati nyine imana yaratwibagiwe rozi yegera hino ndabona hari ikimeze nk'impano ufite iyi ni impano yego ibyo ubonye ni bike biracyaza pasiteri yatubwiye ati ubupfura bwawe n'umutima mwiza ni no kwitanga cyane ukuri nako gasakoshi ka mbere nundi oya niko ka mbere harya ntiyahaguruka akabanza akashyiraho kiriya gitenge tukareba ukuntu waberewe cyangwa umutero urabanza akagira ikirambura uburyo bwinshi umutero urabanza akagikubita mu isizo yanagera gutya ariko akarekera ntacyo yapfu ariko Dani ibi byiza utari kureba ariko ntacyo uzabyumva mu makuru uzanabireba rata ejo bundi kandi akagafoto bari kukabona di kabisa rwose imana imugarukeho ni ukuri mu murimo we mushyigikire yanyitayeho buri kimwe ni iby'agaciro kuba yamusimbuye niyo ya mbere pe utabeshya niyo ya mbere ngiye kujya njya mu muhanda ntabwo ati ndi madamu sara uzi kuganira tunamubonye madamu denise ibi bintu ni byiza yiyicarire tuganire nubwo turi kugana ku musozi ubona n'imana ni ukuri
Oya ibintu ni byiza. Eh biratanga ikizere ko nibindi bizagenda neza. Eh bo mama pastor sinzi niba tutabukiye mu ijambo. Oya nta kidasanzwe. Ubundi kini cyari kugira ngo tumenye niba bafite na mituwere, ngira mituwere. Mituwere bamushyize mu cyiciro cya mbere. Uko ikiciro ntibyavuyeho. Ingo byavuyeho ubu ngo icyakora bafite ukuntu bari kujya bagenda bajonjora abantu. Muzabikurikirane wumve. Uzabikurikirane bikorwa mu manama y'utagiye mu nama utashaka kutabimenya. Hari interuro mu kanya mama pasteur yaravuze ngo bari baje bazanye ibikoresho by'ibanze bashaka no kumenya niba hari ibindi mukeneye birenzeho. Muri kumwe mubwire. Ibiba bikenewe byo ni byinshi ariko nyine ntabwo ariko umuntu yabibonera rimwe. Ibyabonetse nibyo bigomba kuzanwa. Njyewe rero icyo mbona. Kurikiza ubuzima bwanyu hano mu rugo. Ubuzima bwacu rero kutubona inyuma nyine ko duhenze ariko ikimbangamiye ni ukujya kwa muganga. Transport cyangwa ubwishyu. Transport, ubwishyu. Byose kuko iyo igezeyo nubwo ari mituweli bagusaba kugura imiti yo ku ruhande. Yego. Akenshi bayikwandikira ngo ujye kuyigura muri farumasi. Ubwo rero kandi nta handi hantu nyine nkura. Mba manza amaso Imana. Yego yego. Aha. Mama pasteur murabyumvise. Yego ngo icyo ikenewe cyane ni kujya kwa muganga. Kujya muri kinenga rero ko maguru yagiye. Nabo nago ndakira ko nyine yamugaye burundu. Ubwo rero mba numva nakomeza nkagerageza. Ubwo rero wareba iki haba hakenewe iki niba kamvirope baguhaye gashobora kugufasha ukajyayo cyangwa se ukabona bitakunda nabwo kuvugana cyangwa ugatanga amakuru neza bituma abantu n'undi utari twebwe yagufasha. Noneho iyo ugeze kwa muganga wazajya na hariya ntuze babishenye bakareba niba amaso ari ikibazo afite niyo bashobora kumuha rinete cyangwa iki. Ubwo mushumba yavuga ngo bibaye ngombwa ko bamuha rinete yazimugurira. Iyo mverope nubwo itabyibushye ariko ikirimo kirabyibushye. Uraza kukimenya nuza kuyireba. Nuza gusoma ibaruwa iri. Ndabizi amatsiko ni menshi. Hanyuma mwarimu uvuze muti tukanamusengera. Yego. Ngira ngo nicyo cyari kigezweho. Nicyo kigezweho. Wenda bariya baraza badufasha. Bamwe n'ababyeyi bose bigire hino kugira ngo uwo muhango nawo tuzamuye isengesho. Tuwukore kandi abari nawo dusoreze aho ngira ngo. Nawe ubundi icyizere cyo mugomba kukigira. Mugomba kukigira rwose. Ubundi biracyaza. Nukuri. Imana gusa nyine ijya ibitaho abantu bose bagira umutima w'urukundo. Ni ukuri. Siko twese tuwugira. Bamwe iburyo abandi ibumoso hanyuma mubigenze uko mwabiteguye. Reka rero dusenge. Uwiteka Mana nziza Mana igira neza. Turagushimye turaguhimbaje kubw'aka kanya. Tugushimiye ineza yawe, tugushimiye imbabazi zawe n'ubuntu bwawe butarondoreka. Wemeye ko tugera ahangaha mwami muri uru rugo rw'umwana wawe. Turakwinginze kugira ngo data wigaragaze. Turakwinginze kugira ngo wiheshe icyubahiro muri uyu muryango. Mana njya guhora ku ngoma umuganga urenze abaganga bose. Uzi byose kandi ushobora byose. Ureba kure ndetse uraba mu magufa no mu misokoro. Niyo mpamvu twinginze kugira ngo icyaba kituma umuvandimwe adahaguruka cyose ugiteshe agaciro Mana kiburizwemo mu izina rya Yesu Kristo. Turatwiga turakongora ikitavuga Imana cyose mu izina rya Yesu. Reka imbaraga z'abazimu n'abazimu kazi zose zishye mu izina rya Yesu Kristo. Reka imbaraga z'abakonikoni zishye mu izina rya Yesu Kristo. Reka imbaraga z'abapfumu n'abapfumu kazi mu izina rya Yesu Kristo. Turatwiga turakongora. Reka imbaraga za rujiganze bangu.
reka icyubahiro cyawe kiboneke kuri marazima reka mwami izingingo ze zibashe kuyirangura nk'izina rya Yesu rega nawe mwami yashima izina ryawe rega agukorera bikemera yongera kugira neza kwawe ikemera nk'izina rya Yesu Kristo reka data ubanze kandi ugaragare muri byose uri Imana ishobora byose ntabwo ari umuntu ukiza ntabwo ari umuntu uvura ariko data turakwigize kugira ngo nk'uko usanga ukiza n'abandi deni nawe akubone Imana nyaguhara reka data umukorere reka umukoreho data yimenyekane reka umuryango umenye ko data ahageze abakozi bawe dusanzwe tubizi ko twumva ariko uyu munsi wigaragaze kuri Imana urakoze kuri Imana kandi uva gusenga rero ntabwo tugutotesha amagambo nk'abagutegeka tuzi ko tuzi kandi twumva nyemera rero umukore kubasha nk'Imana kubwa Kristo watubwira kuzi amen then Yesu aragukunda. Kuri Imana n'abantu. Sibyo? Komeza uyizere isaha yayo nimwe munsi numwe uzajya kubona ubone amaguru ararekuye. N'amaso ararebye. Ubone ibyo utabona byose. Njye ndi umuhamya wo kubivuga cyane kuko nageze ku rwego nazingamye nange sinjye mpaguruka ku ntebe. Ariko uyu munsi urayibona ko ndi umuntu ubwo utambona. Nigeze kuzinga amaboko ajya bashaka no kuko nicara nk'uko yice bikanga kuko amaguru ntiyabashaka guhina ariko uyu munsi ndashima Imana nawe hari umunsi isaha nimwe Imana ishobora kubyemera ugahita uhaguruka Yesu nashimwe cyane humura kandi komeza wizere iyakuremye gufiteho umugambi mwiza amen Imana iguhe umugisha nawe kandi ikomeze kwambika imbaraga